Mwiriwe. Njye rero buriya mu buzima busanzwe nigirira isoni. No muniganya namubujije man ngo basaze gutuma basi byaranye n'ibihe protocole. Abandi bamwe twagiye duhura bafite ibintu zitandukanye, urumva, ariko right now ni abantu bazima kandi bari gukora filime zatanje. So nifuzaga ko wabaganiriza, nabo bifuza ko wabaganiriza. Ndakeka umwanya ni wawe, operation ikenewe nk'umuntu ufite izina rikomeye, ugize icyo ubabwira nabo, ndakeka ko cyazagira ikintu kibafasha nko kuba inspirateur. Ijambo ni iryawe, ikibuga ni icyawe kandi. Mwiriwe. Njye rero buriya mu buzima busanzwe nigirira isoni. No muniganya namubujije man ngo basaze gutuma basi byaranye n'ibihe protocole. Ubu rero kuvuga, okay, kangerageze. Njye nyine banyita Ishimwe Thierry Titi Brown, nyine niyo n'iby'imihanda murumva. Njye akenshi ubundi njye nkunda kwishimira abantu b'abajene bari ahantu hamwe bahuje ibitekerezo, batari mu biyobyabwenge, batagiye kwiba, batagiye mu buraya. Muri kino gihe nyine abajene nyine benshi nyine usanga bari mu bintu byinshi bitandukanye. So rero mwebwe mufata time yanyu mukaza hano mugahuriza hamwe ibirenze ko nyine buri wese afite ikintu ashaka kuba cyo, biba ari ibintu birenze nyine tu. So ikintu nababwira hamwe na buri muntu wese na vision afite, kuko buriya kugira vision ni kimwe, ariko no kubishyira mu bikorwa, kuko twe ikintu cyica urubyiruko rw'iki gihe, tubaho mu bitekerezo. Tuvuge ati ngenda ndavuga ati nimba nshaka kuvuga ngo ndashaka kuba umuntu wa danger, bigahera mu magambo, ntubikore, sibyo? Ugasanga ufite vision ariko nta discipline ufite. Discipline buriya nicyo kintu cya danger. Buriya hari ukuntu tujya twumva abayobozi bakatuganiriza ngo mujye mugira discipline, ukumva nyine ni ibintu byabaye formality, ariko discipline ubundi aba ari ikintu, ni ikintu kimwe, harimo kubaha, harimo no kuvuga ati ngenda ndashaka iki nyine, like ukavuga ati nimba Soroba yampamagaye, nimba ndi bujya aha hantu, sibyo, ndahagerera ku gihe, ndakora uko nshoboye kose kugira ngo mbashe kugera ku kintu nshaka kugera. Kuko buriya iyo bavuze ngo discipline, ngo ntabwo ari ngo ntabwo nshobora kunywa itabi, ngo ntabwo nshobora kunywa inzoga. Hari abantu banywa inzoga kandi bagafashe, ahantu binywera weed barenze cyo kimwe nuko hari undi unywa weed akahita asara, urumva? Niyo mpamvu rero iyo bavuze discipline muri rusange, wowe wirebaho, apana kuza nkavuga ati ngo nshobora kureba nk'uyu muntu nkahita bati uyu muntu w'ibidirede, urumva, na nyine nkamujajinga, ariko we ku giti cye n'uburyo ashaka gutwara ubuzima bwe na discipline afite niyo izamutambutsa, niyo izamugeza ahantu ashaka kugera, sibyo? So njye ikintu nababwira, courage, mwubahe Soroba, mumugendereho, kuko nawe afite ahantu yageze. Iki gitekerezo aba yaragize bishobora abantu bake. Njyewe nk'ubu ngubu guhuza abantu bangana gutya, atari ukuvuga ngo ngiye kubaha akazi ni ababyinnyi, kuko njya gukora mu gitaramo nk'ababyinnyi nk'ijana ntabwo nabishobora kabisa, urumva? Soroba wubahwe kabisa, sibyo? Kandi courage, namwe courage, big up. Bagatwika. Bansabye, urumva, bano bose uko bareba hano, nze kubaha iminota 10 yo kwifotoreza. Ni ukuri pe. Yayibahaye nyirangiza mutararangiza birabareba. Ubwo ngubwo rero Umunsi arashaka kuvuga, arashaka. Ariko abashaka gutaha, abashaka gutaha batahe. Reka mbe uwa mbere. Sawa, twagiye. Umbaze iminota 10 mbahaye mwifotoreza fasita fasita kugira ngo Reka photographe Abashaka batahe. Oya, mwanze iminota 10 muhite kamera yashaka kubabwira muhite mugenda. Sawa guys, turi kuri Ifoto y'umuntu. It is very dirty. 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 Kirini Maika. Kirini Maika. Asa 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 Kirini Maika. Bakomeje. Nzabisubiramo. Soloba. Kani yukamuhiya. Kani yukamuhiya. Look at my modoka. Look at my modoka. It is very dirty. It is very dirty. Kirini Maika. Ase. Kirini Maika. Ase. Kirini Maika. Ase. Nyiri Maika Ase. Nyiri Maika Ase. Let's go! Yaradutumiye, yaradutumiye, yatumiye intore z'u Rwanda, yaradutumiye. Yatumiye intore z'u Rwanda, yaradutumiye. Yaradutumiye, Yatumiye intore z'u Rwanda, yaradutumiye. yaradutumiye, Yaradutumiye. Yatumiye intore z'u Rwanda, yaradutumiye. yaradutumiye, Yatumiye intore z'u Rwanda, yaradutumiye. yaradutumiye, Yatumiye intore z'u Rwanda, yaradutumiye. Sako! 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 Zunguruka tena! Zunguruka tena! Zunguruka tena! Zunguruka tena! Zunguruka tena! Let's go! Eli! Eli Kosa! Eli, Eli Kosa! Eli! Eli, Eli Kosa! Eli, Eli Kosa! Eli, Eli Kosa! Eli! Eli Kosa! Eli! Eli Kosa! Eli! Eli Kosa! Eli! Eli! Anaya zunguluka tena! Zunguluka tena! Omeka sako! Omeka sako! Omeka sako! Omeka sako! Anaya zunguluka tena! Anaya zunguluka tena! Anaya zunguluka tena! Anaya zunguluka tena! Omeka sako! Omeka sako! Omeka sako! Omeka sako! Anaya zunguluka tena! Anaya zunguluka tena! Anaya zunguluka tena! Ase chika chika! Ase chika chika! Ase chika chika! Ase chika chika. Ase chika chika! Ase chika chika. Ase ase chika chika! Chika chika! Ase Chika chika. Ase Chika chika. Ase Chika chika. Ase Chika chika. Anase zunguluka tena! Zunguluka tena. Ase zunguluka tena! Zunguluka tena. Ase zunguluka tena! Zunguluka tena. Anasema chika chika! Chika chika. Anasema chika chika! Chika chika. Ase meka sako! Sako! Meka sako! Sako. Meka sako! Sako. Meka sako! Sako. Meka sako! Sako! Ozomukula bye! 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 Anazunguluka tena tena! Zunguluka tena tena. Zunguluka tena tena! Zunguluka tena tena. Zunguluka tena tena! Zunguluka tena tena. Zunguluka tena tena! Zunguluka tena tena! Zunguluka tena tena. Chika chika! Meka sako! Sako. Meka sako! Sako. Meka sako! Sako. Meka sako! Sako. Yatumiye intore z'u Rwanda, yaradutumiye.